mbahaye ikaze cyane kuri cano nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose uyu munsi rero nakiriye ibaruwa y'umwe mu bantu badukurikiranira hafi bakunda ibiganiro tubagezaho akaba yanditse ashaka yuko mwamugira inama kuko ngo afite urujijo rukomeye cyane mu myiteguro y'ubukwe bwe buri kuza yatangiye atwibwira avuga ati ndi umukobwa ndetse nk'abandi mu rukundo n'umusore tumaranye nawe imyaka isaga ine ubu tukaba turi kwinjira ku mwaka wa gatanu turi mu rukundo nawe twakundanye rero duhujwe n'akazi twakoraga twembi duhuzwa n'iyo mirimo ukabona arandeba nayi nkamureba nkumva ndanyuzwe ariko dusubiye inyuma gatoya nari ndi mu rukundo n'umusore mbere yuko mpura n'uyunguyu mushyashya nza kugira ibyago cumi akora impanuka ahita yitaba imana murumva yuko naje anjaguwe n'urupfu rw'uwo musore twakundanaga nawe biza kugera aho ngaho rero ndatuza kugira ngo mbanze nyiri yako gahinda rero haje kugera aho ngaho gukundana n'uyu musore ari we unzanye mu rukundo aranyihanganyisha ambwira yuko bitoroshye kubura umuntu wakundaga ariko ko aritaye yari kumpa urukundo akongera akanyereka yuko nzongera nkakundwa nkakundwa akaza bingwa neza kuko nange icyo gihe numvaga nsa nkaho ndingenyine nta muntu unyitayeho kubera ibyo bibazo by'umusore twakundanaga anyigaragarije rero yuko inkunda biranezeza cyane nuko rero aza kumbyira amwe mu mateka ye y'uburyo yakundanye azakumbwira yuko yakundanye n'abakobwa hafi batatu bose baza gutandukana nawe ariko akambwira yuko akenshi abo bakobwa ari we byaturukagaho ubwo rero ntatinze twaje kugera aho akazi kacu ni akazi ka guhinduranya intara ku yindi rero ngewe nza gusigara aho nakoreraga ariko we bamwohereza mu ntara akajya ataha rimwe na rimwe mu ma wikendi byaje kugera aho ngaho rero nubwo ari mu kazi tukaganira nk'uko bisanzwe ariko byaje kugera aho ngaho mbona ibiganiro bye bigenda bigabanuka umunsi ku wundi ntago akinganiriza nk'uko byari bimeze rimwe na rimwe nanamuhamagara ugasanga telefone ngo nsige ubutumwa kuri telefone kubera yuko hatabashije kuboneka birangora cyane ndibaza ese n'iki kiri kubitera kuki urukundo rwacu mbona rusa nk'aho rutangiye gucumbagira bamwe mu bagenzi be rero bakoranaga nawe twari tuziranye murumva ko ari gurupe imwe boherezaga mu ntara twebwe tugasigara umwe muri bo rero aza kunyegera arambwira ati hari umukobwa ujya kuza muri wikendi bakabonana rimwe na rimwe bagahevinga fani bakasohoka sosi mbizi niba aricyo gishobora gutuma ariko gatotsi imufitanye ubwo rero naje kusa nkaho mfungutse amaso maje kubona yuko hari undi mukobwa uri kugenda kumuganiriza ngewe nsigaye aho ndi gukorera noneho wa musore wa aza kumusobanurira neza yuko uwo mukobwa yari umu ekise w'uyu musore ndi mu rukundo nawe ubwo rero nagize urujijo cyane ndavuga nti birashoboka yuko umusore turi gukundana bari kumuntwara kandi ndi kure mu by'ukuri nta n’amakosa ndi gukora ahubwo mutegereje umusore rero byaje kugera aho ngaho arataha aza mu rugo noneho hari aho ncumbitse ansangayo araza tugirana nawe ibihe byiza birangiye mu gitondo agiye kugenda ansigira akanote imbere y'uburiri bwanjye, ambwira yuko hari ibintu bimubangamiye kandi akeneye yuko ambwira. noneho nkubitwa ni nkuba ndavuga nti ese kuki ambye aya magambo muri iki gitondo kandi twararanye kuki atabimbye muri iryo joro Nuko arambwira ngo nitegure tuze guhurira ahantu tujya dusohokera ubwo nditegura turagenda tumaze kugerayo arambwira ati nuko rero hari ikibazo gikomeye mfite hari umukobwa nigeze gukundana nawe ariko kuri ubu ngubu ari kuza agaruka aza agaruka mu buzima bwanjye kugira ngo muveho birikunanira cyane sinzi icyo nakora muri makeya umukobwa rero bimwangamunda aramubwira ati sinumva uburyo ayo mezi wari umaze iyo hose ntiwigeze ubimbiraho ukaba ubimbiye kano kanya basanga nkaho ngo batonganyeho gatoya ariko baza kurangiza bari amahoro noneho umusore amaje kumubwira ibyo ngibyo yegera wa musore w'inshuti ye amubyiza ukuri yuko umukobwa w'umu ekise wenyine yamuteye inda noneho amaze kubisobanura neza wa musore rero nawe ati ngomba kubibwira uyu mukobwa bari gukundana aho rero wa mukobwa aragenda wa musore aragenda bibwira uyu mukobwa yuko umukobwa w'umu egisi atwite kandi umusore atigeze abibwira uyu mukobwa bari gukundana nawe ikibabaje rero kurusha ikindi cyose bari batangiye gutegura ubukwe ubungubu ubukwe bwabo bwari kuza mu mezi atandatu ari imbere umukobwa rero akaba afite urujijo ati atsigewe kumubabarira ndumva nabikora ariko se ndamubabarira nte amaje gutera inda hanze kandi yari azi neza yuko turimo turitegura ubukwe mu kwezi kwa cyenda kuri kuza kuki ashobora kuba yankorera ibi bintu ni mumbwire mu by'ukuri niba namubabarira nkemera icyo gisebo cy'uko yateye inda hanze kandi azi neza yuko afite ubukwe ese mbigenze ne kandi bagenzi be bambyije ukuri yuko ngo yari ingeso ye guhora ahinduranya abakobwa n'ubwo twari tumananira icyo gihe cyose ntago narinzi yuko aka kageso akagira ni mu mbabarire mungire inama n'iki nshobora gukora murakoze cyane imana ibaho umugisha bayi